Isezerano rya kera. Igitabo cyambere cya Mose cyiswe Itangiriro. Igice cyawo ni cya 17, umurongo wawo ni wa 23. Aragira hati: Aburahamu ajyana Ishimayeli umuhungu we n'abandi bose bavukiye mu rugo rwe, n'abo yaguze ifeza ze, umugabo wese wo mu rugo rwe, abakeba kuri uwo munsi uko Uwiteka yari yamutegetse.